Bwa mbere mu Faransa hagiye kubera ibiganiro bizaba bikubiyemo ubuhamya bw'abarokowe n'ingabo zari muri Operation Turquoise ndetse n'ubuhamya bw'ababihagazeho. Mwese murararitswe, mwiyandikishe munyuze ku rubuga komite akarongo katambitse verite akarongo katambitse turquoise akadomo ova akarongo katambitse blog akabago kome mugane ku gice cy'ahagenewe reservation de place à la journée verite turquoise. Ni kuwa gatandatu tariki ya 23 z'uku kwezi kwa gatandatu i Paris. Nyuma yo kwiyandikisha muzahabwa adresse y'aho ibyo biganiro bizabera kuri email muzaba mwatanze. Umwe mu bateguye iki gikorwa aratubwira impamvu nyayo bagitekereje, na ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Muri abo rero bakijije abanyarwanda cyangwa bashatse kubakiza, uretse ko bari bafite ingufu bakabishobora, ko aravuze tuti mu muco wa Kinyarwanda umunyarwanda kuva na kera yari asanzwe azi kuvuga ngo murakoze, uwakugiriye neza ugomba kumushimira. Mu Rwanda birabujijwe, ariko twe hano ntabwo ibyo babidutegeka, natwe tuba ingayi kandi tubana n'abantu bakijije bene wacu. Niyo mpamvu twavuze tuti reka dutangire kujya twibuka abantu bari muri Operation Turquoise. FPR yabanje no gushaka kuza mu Rwanda, ariko bakaba baraje bagahagarika genocide n'ubwicanyi bwose mu turere babashije kujyamo. Ni ukuvuga Gikongoro, Cyangugu, Kibuye na Butare. Hari abo bagiye gufatwa b'Abamusenyeri Bahamanyi bagiye kubavana i Butare, ariko ntabwo ari abo mutwe turere twonyine barokoye bakijije, kuko n'abantu bari bavuye ibyumba bahunga FPR abavuye i Kigali n'ahandi hose bagahungira za cyangwa kuva Abafaransa bahagera. Uwo munsi ubwicanyi bwahise buhagarara, kuko Interahamwe n'abandi bicanyi muri icyo gihe baketse ko Abafaransa baje kubafasha, bucya babona ko atari ko bimeze, ahubwo Abafaransa barabwiye bati nimuhagarike ibyo mukora cyangwa mufate inzira muhungi. Burya Icyangugu Interahamwe nizo za mbere zahunze, Abafaransa bamaze kuhagera n'igice cy'abasirikari bari mu bwicanyi, ariko ntabwo bari benshi. Abandi barahagumye bahava ari uko Turquoise itashye. Ni amateka dufite abantu bene bacu benshi cyane bahakiriye, mwese mushobora kuba mufite. Nicyo gituma rero ku itariki ya 23 uku kwezi tuzahurira i Paris, hazaba hari abatangabuhamya benshi. Icyiza ni uko ni abantu bo mu moko yose. Twebwe icyo dushaka gukora kuri iriya tariki si uguhangana n'ubutegetsi bw'u Rwanda cyangwa guhangana na Kagame, ntabwo ari cyo twimirije imbere. Turashaka kuvuga, kugaragaza paje y'amateka y'igihugu cyacu, bageraho bagatuna vuba vuba ngo batayisoma. Bari Abafaransa, Abacadien, Abaegyptien, aba Centre Africain n'abandi bari muri Turquoise, kuko burya ntabwo ari Abafaransa gusa, harimo ibihugu birindwi by'Ibinyafurika n'Abasenegale. Bari abantu bakijije Abanyarwanda. Twebwe rero ubwo ndavuga twe nka guverinoma y'u Rwanda y'ubu, icyo tubishyura ni ukubatuka. Twe twaravuze tuti ntabwo tuzaba ingayi, tugomba gutanga urugero rwiza. Nuko wenda sinasoma message umuntu yanyoherereje ejo, mushobora no kumenya uwo ari, kuko ni umuntu ukomeye mu Rwanda. Yarambwiye ati kiriya gikorwa mugiye gukora turagishyigikiye, ikibazo ni uko twe ntitwatinyuka kuvuga Abafaransa neza, ntitwatinyuka kuvuga Turquoise neza. Ni ubwa mbere bizaba bibaye, kandi hazaba hari kuko abatangabuhamya ni ukuvuga abantu bari Cyangugu, Kibuye, Gikongoro cyangwa batari bahari ariko umuryango wabo waharokokiye. Abafaransa twanze kubaha ijambo, kuko ntabwo ari igitekerezo cyabo, ni icy'Abanyarwanda. Twe turashaka kubwira Perezida Macron
na guverinoma y'abadepute tuti biriya muri mu murakina kandi ntago twabitekereje tuzi ko kagama azaza twabitekereje hashize amezi angahe twitegura rwose ariko nyuma yaho haize yuta yuriya munsi hazavamo motion tuzandikira leta y'u Faransa hazavamo motion tuzohereza Nations Unies nabandi bose bashobora kumva kiraki bamenye ko ikinyoma kiri Kigali giputirana kikagerageza no guheza abagira neza ababi akabari bashyira bashyirwa kwibere ibonye amafoto asigaye afatirwa I Kigali ariho bari abasore bari bo genocide kandi koko bemera ko bayikoze ukabona bari hamwe n'abari aba general b'inkozi inkoramaraso bayibingira bafatanye ku rutugu intera hamwe zikomeye zisha abantu ubu ngubu nibyo Kagame avuga ngo basabanye imbabazi ngo bahanye imbabazi abicanyi nibo bari ku ntebe ndashaka kuvuga ukuri ikinyoma kive mu nzira ababishoboye muri ngo batari kure cyane abatari muri Amerika bashobora kuza bagatanga ubuhamya cyangwa bakaza kwifatanya n'abandi kugira ngo bashyigikire ukuri